Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Himbaza Imana. Waramutse, burakeye, wasinziriye, ntiwabibashije se, bibaho, ariko byuka usingize Imana. Himbaza Imana, umutima wanjye himbaza Imana. Ibuka ibyo Imana yakoze, aho ikugejeje, imitima yacu yuzuremo amashimwe. Amen. Tamba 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 tamba. Haleluya, Imana ishimwe. Ni Imana itabeshya, ni Imana idakoze isoni. Imana twarakubonye, Imana uri mwiza, narakubonye Imana. Uyu munsi urakoze Mana. Ubuntu, ubuntu no gusingizwa no kubahwa ni ibyawe. Yo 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 yo. Yego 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 yego. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana yubahwe, Imana ihimbazwe. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana, Zaburi 103 umurongo wa 22. Aravuga ngo: muhimbaze Uwiteka mwa mirimo ye yose mwe, mumuhimbarize ahantu ategeka hose. Mutima wanjye himbaza Uwiteka. Amen. Haleluya. Muhimbaze Uwiteka mwa mirimo ye yose mwe, mumuhimbarize ahantu ategeka hose. Mutima wanjye himbaza Uwiteka. Tumaze iminsi dusengera imitima yacu. Ijambo twatangiriyeho ku wa mbere avuga ngo: rinda umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa. Ariko se warindisha umutima urimo ibyaha, urimo amaganya, urimo imiruho? Nibwo twahisemo kuvidura mu mitima yacu. Duhitamo kuviduramo ibyari birimo bibi, duhitamo kuvidura ibyari birimo by'ingeso, byari birimo by'ibitekerezo bishaje, byari birimo by'ibyaha, turavidura. Kandi twongera kubwira Umwuka Wera ngo yuzuzemo, yuzuzemo amahoro, yuzuzemo ibyishimo, yuzuzemo ibyo dukeneye, yuzuze aho ibyaha byari byitekeye, aho ibyo twasohoye byari biri, Umwuka Wera yuzuze. Uyu munsi rero reka duhimbaze Imana, uririmbire Imana, wibutse ko Imana yakuremye, umutima wawe uhimbaza Imana, wibutse ko uri imirimo y'intoki z'Imana, umutima wawe uhimbaza Imana, wibutse aho Imana yagukuye, nibutse ibyo Imana yakoze, nibutse imirimo y'Imana, mpimbaze Imana. Ngo muhimbaze Uwiteka mwa mirimo ye yose, twebwe turi imirimo y'amaboko y'Imana. Ni ukuvuga ngo hari ibintu Uwiteka yakoze ari byo twebwe. Uvuga ngo icyo kintu Imana yakoze ni twebwe. Iyo tugenda turi imirimo y'Imana, duhagaze turi imirimo y'Imana, turi imirimo y'intoki ze. Noneho ibyo bintu bituma imitima yacu ihimbaza Imana, ko mu by'Imana yakoze, mu mirimo Imana yakoze, nawe urimo nanjye ndimo. Kuba mpagaze ni imirimo y'intoki z'Imana, kuba narabyaye ni imirimo y'intoki z'Imana, kuba nkigenda amaguru ahagaze ni imirimo y'intoki z'Imana, kuba bataranyirukanye mu kazi ni imirimo y'intoki z'Imana, kuba narabonye aho ndara ni imirimo y'intoki z'Imana. Ibyo bitume mpimbaza Imana ahantu ategeka hose. Ni ukuvuga ngo nta mupaka urimo. Uri muri bisi, umutima wacu uhimbaza Imana. Tugenda, umutima wacu uhimbaza Imana. Duhagaze, umutima wacu uhimbaza Imana. Haleluya, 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 haleluya. Duhimbaze Imana, duhimbaze Imana uyu mwanya, duhimbaze Imana Data wa twese, duhimbaze yaremye ijuru n'isi, duhimbaze Imana ibeshaho, itubeshejeho, duhimbaze Imana iturinze muri domaine zose z'ubuzima butandukanye. Si uko abagome bahagaze, si uko abatwamvuta bacecetse, are hoya, ahubwo amaboko y'Imana yacu arakora, agakora kuri twe imirimo ikomeye. Amaboko y'Imana yacu arakora, agakora muri twe umurimo ukomeye. Amaboko y'Imana yacu arakora, agakora mu buzima bwacu imirimo itangaje, imirimo yivugira. Twebwe turi imirimo y'Imana. Vugisha ukuri ngo muhimbaze Uwiteka mwa mirimo yose y'Imana. Ukuntu Imana yakuremye, nawe irebe ukuntu umeze neza. Ntabwo umutima wawe wahimbaza Imana? Ntabwo wazamura akaririmbo ukavuga ibigwi by'Imana, Imana ukayivugira ibigwi, ukavuga ibisigo, ukavuga ibisingizo? Ntabwo wazamura indirimbo nshya iturutse ibwina mu mutima yo gushima Imana? Apana izimenyerewe. Mu mutima wawe ibwina hagahagurukamo indirimbo nshya yo kuririmbira Imana. Ibyo byabaye kuri mushiki wa Mose. Abonye ukuntu Uwiteka aciyemo inyanja mo kabiri, ngo nuko ahita araterura, bararirimba, ngo bararirimba iyo ndirimbo yitwa iyo ndirimbo ya Mose, tuzanayiririmbaho mu ijuru. Na Mose bararirimba, na ba Aroni bararirimba, Abisirayeli bararirimba, bahimbaza Imana. Bari igitangaza, babonye icyo gitangaza, bararirimba, imitima yabo ihimbaza Imana. None wowe reba ibintu Imana imaze gukora birenze, yewe biraruta n'ubwinshi ibyo Abisirayeli babonye. Ni ukuri, reba ukiri mu bwana uyu munsi, Imana irakurera, iragukuza kugeza uyu munsi tugeze kuri smartphone. Ubu dufite telefone idufasha kumva, ubwonko bugakora, ntitwasaze kubera ibyo twaciyemo. Ayi wewe, hareruya, hareruya! Mutima wanjye himbaza Imana. Haleluya! Uhimbaza Imana uyu munsi. Sinsenga, ahubwo irebe, urebe ibyo Imana yakoze, wisengere uhimbaza Imana. Irebe, urebe ibyo Imana yakoze, uririmba uhimbaza Imana. Shalom, umunsi mwiza. Ntiwibagiwe gusangiza n'abandi, kandi niba ari ubwa mbere, wibuke ukore subscribe cyangwa se s'abonner. Shalom. Amen. Himbaza Imana. Haleluya! Tambira Imana. Tamba, tamba, tamba. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya! Imana ishimwe. Haleluya! Imana ishimwe, Imana ishimwe. Tamba, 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 tambira Imana. Igitondo cyiza, Yesu ashyirwe hejuru, Yesu yubahwe, Yesu yamamare. Haleluya! Amen, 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 amen.